Nta muntu ufite, yapfuye ahagaze. Mama wanjye yapfuye ahagaze. Yazanye undi mugabo. Are you okay? Mu mutwe wawe umeze Yes. neza? Mama wanjye yapfuye ahagaze. Wa wundi papa we yaragiye. Yagiye he? Yazanye undi mugabo. Mwamushyize ari hariya he? mu nzu. Mama azana undi mugabo utari data? Eee, ahubwo Iyo nkuru rero. Ugende gake, ugende gake. None se byagenze gute kugira ngo papa agende? Yagukomaranye. Mana yanjye! Ahubwo ugende gake. Ese mama aranyanga kuri urwo rwego? Ego, uzamenya amakuru nyuma. Umva, yaje ari umutekamutwe, aje gusengera mama wawe. Mama wawe nawe aramwemerera, ahita amwinjiza mu nzu. None yarahagumye. Ngaho. Kiriya kigabo ukuntu nakibonye, cyarya umwana kikarya na nyina. Ibi ni ibiki, Banyarwanda? Kuki? Yarya umwana akarya na nyina. Noneho yaje avuga: "Nze gusengera mama wawe." Ngaho. Aramusengera. Muri make yaje ari umupasiteri. Aramusengera, mama wawe aramwemerera, ahita anamujyana no mu nzu. Izo nkuru se ko mama atazimbwiye? Ariko ndawasanga ari uko ko ndi ku ishuri ngo bitazangiza. Ntabwo yabikubwira ubu, amasomo wazaba uwa nyuma. Wenda birashoboka, ariko ndamubaza. Ubwo rero ugende gake. Ndabona ari kubyitwaramo gake, ngo amwereke yuko natanamubonye. Yeee, niko bimeze. Ngaho rero ntwaza ino bag tugende mu nzu, ndumva ibyaha bitari ndende. Umva, uzabimenya nyuma, wihangane icyo ukora. Cyakoze nawe ugira ikigambo. Wagumye ukanyumva ibyo ndi kukubwira. Wakonvereje. N'ibitutsi nabyo byari birimo se? Ntabwo ari wowe wanzaniye aba bazimu bose afite. Urambaza iki? Karibu rero. Waramutse. Wabaye iki se ko mbona ubyutse utishimye? Erega mama, ntabwo meze neza. Harabura iki? Mama, mfite agahinda kenshi ku mutima wawe. Agahinda se kagenda gate? Mama, ubu ni ukuvuga ko utazi ikintu kimbabaza. Kumva ngera hano mu rugo, ngasanga papa yaragiye ukabimisha, ngasanga hari undi mugabo. Iri kunjyana kure. Akaba ari byo byatumye utanywa n'igikoma se? Hmm? Yego. Kugeza ubu nta kintu cyo kurya nshaka. Ariko se kare mbabwire mwana we, uriya munsi wasanzemo biragaragara ko utayikunze, ariko umva nkubwire, mva nkubwize ukuri, nari naraguhishe ikintu nkagenza kukureba, nanze kubikubwira ngo utatakaza amasomo ugatsindwa egizami. Papa wamaze amezi 6 yarantaye, ubwo urumva nari kubyitwaramo gute? Kariza, kanguha agakoma mwana we. Ku gahinda ufite katumye utanywa n'igikoma ni gahinda ki? Akira ndagusobanurira ariko. Oya mama, it's Akira okay. ariko nywaho gakeya. It's okay mama, kandi murakoze. Kuri sérieux koko? Mama, ndi sérieux. Erega mama, ibi byose niwe wabinkoreye. Ariko ikitumvikana aho ngaho ni ikihe? Ariko ihangana, ariko unywa igikoma. Nta gikoma. Ihangane. It's okay mama, nta gikoma nshaka. Gakoma twatetse, agakoma Kugeza karyoshye, ubu njye twashyizemo nta gikoma n'amata. nshaka. Mama, Ihangane ariko warambabaje. unyweho gakeya. Oh, it's okay, urakoze mama. Kandi ntabwo ari ukugusuzugura, nuko umutima wanjye ndi kumva ndaniwe, nta kintu nshaka pe. Mama. Mbwira mwana wanjye, ndakumva. Agahinda afite kugeza ubu niwe wakane. Iyo uza kumbwira ko data yagiye, nkataha nzi neza ko ngeze mu rugo nkasanga papa nawe ahari, nta kintu byari kugutwara, ntari kuza mbizi. Ariko aragiye urabimpishe, mu rugo haje undi muntu ntazi. Ese nkubaze, uriya mugabo ni uwahe? Mama, mfite igikomere, ibintu bigiye gutuma mbaho nabi mu buzima. Mama, ntabwo ndi kubyumva, niwe wankoze bino bintu. Ndakumva, mbwira. Ese mama, reka nkubaze, wabitewe n'iki? Ese kugira ngo papa afate umwanzuro wo kuva mu rugo agende ahantu ubuse wamenya ari ubu abayeho ate, yarataye urugo rwe? Mana, koko twakoze iki gituma abana twanga kugeza kuri ubu? Ibaze ko na papa atakimvugisha, ari data atigeze amamagara, nawe mama ukabimisha kugeza kuri uru rwego, ntashye nkabibwirwa n'umukozi, yarangiza akagereka aho kumbwira ngo umugabo uri muri uru rugo yarya umwana na nyina. Washoje gusobanurira mwana we, icara gusobanurire. Mama, ntacyo umbwira, no ntacyo. Mva nkubwire, agahinda ufite nanjye ndagafite, ariko umva nkubwire ukuntu byagenze. Agarutse hano. Sinaguteze amatwi, sinakumvishe, nanjye ntega amatwi nkubwire. Umva ukuntu byagenze. Papa wawe amaze amezi 6 yarantaye, nta yandi mahitamo nari mfite, nta kundi kubaho nari mfite. Uriya mugabo wabonye bwari mu buryo bwo kugira ngo ndebe ko nabaho. Papa wawe amaze iminsi amezi 6 yarantaye, cyagenza kugusura ku ishuri nanze kubikubwira ngo udatakaza amasomo, ubwenge bugasubira inyuma. Ntabwo ari ukukwanga mwana wa, ntabwo ari uburaya, ntabwo ari iki. Ufite umwanzuro wo kuzana undi mugabo. None nari kubigenza Nta ute? kintu tubuze muri uru rugo, ufata umwanzuro wo kuzana undi mugabo. Ese kumbwira ngo nta Utari kintu papa. tubuze mwana wa, nta kintu tubuze muri uru rugo, none papa wawe arimo se? Ntabwo arimo, ariko wari kuzategereza ukamenya, waramuhamagaye umenya icyamujyana? Ntabwo namuhamagaye. Ese Ariko se umuntu ahari wasohotse abayeho akagenda? ate? Mbese umuntu wasohotse akagenda ntacyo twavuganye nho nabi, ntaki, ubwo nari kugumira aho ngaho njyenyine. Ni mu buryo bwo kugira ngo nanjye mbone imibereho, nta kundi nari kubigenza. Hoya ariko mwana wa, nta mbabarira, hoya mbabarira ariko. Mama, reka Mbabarira. njye kuryama. Hoya ariko ihangane, ihangane, ibintu nakoze nta buraya burimo, nta zindi ngeso zindi nari nsanganywe, urabizi, ni uko nyine ari imibereho, nta kundi mwana wa, sibyo? Ihangane. Mama, mbabarira umfashe. Mbabarira umfashe, ndakwinginze, ntibirenga iki cyumweru tutaravugisha papa. Yego, ndabikwemerera. Mwaramutse, mwaramutse neza, mwaramutse. Mwaramutse. Mumeze neza se? None se ko mbona mutishimanye, hari ikibazo cyaki? Ninde ufite ikibazo muri mwebwe? Mukobwa mwiza, ariko ubundi uraho ni amahoro, umeze neza? Ni ikihe kibazo gihari se? Erega buriya nta muntu ugomba kugira ikibazo, kuko mu ijuru hari Imana ishobora byose, sibyo? Imana yo mu ijuru ishobora byose. Ibasha ishobora ibidashoboka irahari. Nta muntu ugomba kugira ikibazo hagati yanyu mwembi, ariko ndi kubona mutishimye kandi nanjye ndabona mutanyishimiye pe. Ni ikihe Ariko wakubwiye ko tutishimye ninde? Njyewe ndi kubibona ko njye ndimo ndavuga ibyo ndeba, ariko Hanyuma iby'umwuka tureka, uratubaza iki? Njyewe ndi kubona mufite ikibazo kandi namaze kuba nk'umukozi w'Imana tugira amayerekwa. Njye ndimo ndavuga ibyo nabonye. Umva nkubwire rero. Ubwo bugambo bwawe aho wahereye nta nubwo mbushaka. Ntabwo ibi byose ari wowe wabiteye. Cyo rero. Munteranyije n'umwana wanjye. Gatanaza mika. Umva. Twataramanye. Umwana wanjye dufitanye amateka menshi, urumva? Ntabwo ushobora kunteranya nawe ngo byemere. Waje wigira umukozi w'Imana, wihindura umukozi w'Imana, uje kumfasha ubuzima, kumbe no kugira ngo unteranye n'umwana wanjye. Buretse ariko urye ndye, urye ndye, nanjye ndakwereka. Urumva, ntabwo nshobora kumvikana nawe, ntibishoboka. Si ngaho ngiye kuririmba urwo mbonye. Ntabwo ibi byose ari wowe wabizanye. Umaze Jewe se? kunteranya n'umwana wanjye, utangiye uza wivugisha ngo mu ijoro hari Imana, mu ijoro hari Imana. Iyo Mana se kuta ujya kwinjira muri uru rugo kutabanje ngo uyibaze ikikuzanye n'ikikugenza? None se ko nzi ko nawe nje kuguhoza amarira se, noneho ubwo ndushaho kuyagutera noneho? Warayampojeje, none warayampojeje. Umva, nta nubwo ngushaka muri uru rugo rwanjye. Inkandagabana. Ntabwo ushobora kunteranya n'umwana wanjye ngo bikunde. Inkandagabana, ibi noneho ni ibiki mwuka bya ese? Kagira Imana mwe, naje nzi yuko nje gutera ibyishimo, noneho ubwo naje gutera imibabaro ubwo mwuka byaramo. Natwe abakozi Imana burya twararushye pe. Ubuse uyu mugore si ungunda ndamuherayo mwuka byaramo, ariko ndamwurura kandi nzi neza ko arajya ku murongo, kandi nta wundi mugore nshobora gushaka kuko ndi kubona ateye amabengeza rwose pe. Ariko ndizera ko Imana yifashamo. Mbega agahinda! Siko nanjye bimbabaje neza pe. Aka gakobwa se kumubona kareba nk'inzoka y'inshira aha. Ubu urugo ndarumaramo kabiri, ubundi ndarumaramo igihe kingana iki? Aka ni akaga bagenzi we. We ariko ndumva afite icyizere kuko mu ijuru hari Imana ishobora byose. Uko byagenda kose ariko nzarubamo pe, kuko ni njye mugabo kandi mfite n'ibitekerezo bizima, nta kizabinaniza. Kandi akambihore ninywera agakoma. Akazi kawe ntiwagumana agahinda kawe, ibyo ntabwo bindeba. Nyiri umujinya ngo arijimye. Urase barampima buriya, nimukomeze mubabare njye nishime, bimbwiye iki? Yeee. Murasetsa, reka ninywera agakoma ngo nimukomeze murakare, muzi ngo murampima rero. Yaba we, gisa hari ikibazo mfite, murasetsa sha. Mama. Karame. Noneho bigeze ngiye kujya kwiyambaza ubuyobozi kuko uno muntu ntabwo mushaka pe mama. Umva Kariza mwana wawe, ujya mu buyobozi, sinakubwiye ko ngiye kumwirukana? Uyu mugabo ni njyamwizaniye, akaba ari nanjye umwisohorera mu nzu. Ibyo kujya mu buyobozi ntabwo ari cyo gikemura ibibazo. Mama, njye kubona nta gahunda afite yo Iyo kugenda. ndamusohora, icyo udashaka nanjye ntabwo mba ngishaka. Niba waraje ukamusanga ukamwanga, nanjye ntabwo mushaka. Wijya mu buyobozi, ntabwo ari bwo bukemura ibibazo. Nanjye ndabyikemurira, ndabyikemurira mwana we, ndabikemura pe. Ni ukuri ndabikemura, ndabikemura. Nta kintu cyanteranya n'umwana nabyaye, ndabikemura. Ariko ugira amahoro, utuze, ndabikemura, ndabikemura mwana we, ndabikemura, ariko ndabikemura.